Nitwa Kayizire Imakire naturutse mu Besamihigo ba Kamonyi nungirije umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Kamonyi. Umushyikirano ni urubuga ruduhuza tukungurana ibitekerezo tukagira imyanzuro dufata tukayishyira mu bikorwa bikadufasha ndetse n'abo duhagarariye. Umushyikirano twawakiriye neza, gahunda tubona zigomba gukomeza kwimakazwa nka gahunda yo gukoresha iby'iwacu mu Rwanda, Made in Rwanda, yadushimishije. Tuzagerageza mu buzima bwacu guha amahirwe ibi byo duhinga, ibyo tubona byose mu Rwanda tuba ari byo tugerageza gukoresha kugira ngo amafaranga dusohora agume mu gihugu cyacu.